Kwinjirana nayo, munyemerere tujye mu ikipe ya Rayon Sport, tuyihe umwanya nayo tuyiganireho. Ku munsi w'ejo yari imyitozo mu by'ukuri navuga ngo isanzwe, kuko njyewe nanarebye yari imyitozo itariho abafana benshi. Ariko tugiye kubona iyi nkuru, ngiye kuyibaza umuntu witwa mu bicu ayitereke, ntugire ikibazo. Hariya hantu nitujya kwamamaza ndongera guha umwanya wawe. Tugiye kubona tubona umutipe wa Madrid afungiye inyuma, yambaye akambaro ka Rayon Sport mu ikabutura y'umukara, asesekaye ku kibuga cy'imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport. Yes, rero urakoze cyane, Ubu Ruth. singutaretse? Cyane. Reka Kevin De abantu nabo Bruyne. tubiganire. KDB. KDB, ndeke kuza mu isura ya Ryan. Manuka nkarandi wiwe ufungisha amano. Iyo assist ibyaza umusaruro. Iyo assist, Concretiza. Cyane. Uyu musore wagaragaye wa Madrid, ngira ngo ejo nibwo abantu babonye iyo myitozo, mutaramaza ufite taille kabisa, w'igisore, ufite dread yafunze neza cyane, akambaro k'ikipe ya Rayon Sport hejuru, agakabutura k'umukara. Abantu nabo batangira gutebya batese umukara ugeze ute mu nzove. Ariko Ati aba rero mwakoze agashya. Ese iyo bakoze ubukwe ntabwo bambara amakoti y'umukara? Ariko hari aho bakubwira bati Barakorogana cyane. uramenye, hari aho bakubwira bati uramenye, hariya ntabwo bikunda. Uyu musore rero yitwa Charles. Nagerageje kubaza amazina abantu bireba n'abari hariya, barakubwira bati mwene data yitwa Charles. Uyu musore yasabye kwikorera imyitozo. Uyu musore yasabye kwikorera imyitozo. Information ze urazishaka biragoye, kuko n'abo baza barakubwira bati aturutse mu gihugu cya Nigeria, ni umutaramu wumva yuko ashobora kugira icyo yatanga nk'umusaruro. Ni umusore ushobora kuba ngo nawe yakonvenka umutoza. Ariko gusa imyitozo, Axel, ni kimwe, no kuba yakwemererwa ni ikindi. Ese koko igihe Rayon Sport igezemo ni icyo kuba yakwakira abantu bageragezwa, bisabira imyitozo? Bisabira imyitozo. Ariko kimwe mu byatumye koko icyo kintu cyemererwa ni uko umutoza we ubwe yemera ko kuri uwo mwanya umukinnyi wabonetse abaye maximiza ko abyifuza, we ntacyo bimutwaye. Ni ukuvuga ngo kugeza ubu kuri nimero 6 abona hari igihanga. Wumva, icyo kintu nicyo Cyane, kinakomeye. cyane. Ni naho hantu nashakaga point, nabwiraga umuntu ati se information yenda tuzihorere, ikibazo kinakomeye cyane n'umuriro yakwibaza: kiracyari igihe cyo kugerageza abakinnyi kuri shampiyona izatangira ejo bundi, ekipe ntizajya muri CECAFA? Mu minsi nibura ngo Minsi isoko nibura. rifunge. Isoko rifunge. Umuntu arambwira ati umutoza akweretse ko byaba byiza koko nawe amwakiriye akamureba. Uyu musore yitwa Charles. Information wenda zagenda ziza, ariko nahise nsubiza n'amaso inyuma se muribuka umunya Cote d'Ivoire nawe muremure w'imoso umutoza yakiriye agakorera ngo akore imyitozo, nawe ukina 6 w'umukaseri, wanageragejwe muri deka, abantu bavuga ngo bamubonanye tusi, ngo ariko ngo fitness ni ikibazo. Icyo gihe yakoze hari Aimable nanone na Sefu. Ivuga ngo niyo mpamvu umutoza akubwira ngo ntacyo mume, akabyakiriza yombi, ati mume nawe mugerageze, mume nawe tumurebe, uwo mwanya mubonye w'umukinnyi byaba byiza. Byatumye nsubiza amaso inyuma. Urumva, iyo urebye ku mukinnyi wari waje w'umunya Cote d'Ivoire, taille yari nziza, touche ari nziza, ariko ukabona ko harimo ikibazo cya fitness n'ibindi, ntibaza kumushima baramurekura. Ariko icyo kintu cya taille, buriya akiri muri mukuru witwa Afahamiya nibyo yakoreshaga Aimable, ariko muribuka ko atakundaga ko yegerana n'uyu mutaramu wavuye i Burundi Fred, ko aravuga ngo mubamirere récupérateur babiri njye nkoresha, byaba byizajemo ikintu kigendanye na taille. Kuko ndabyibuka nibwo yajyaga akunda kuvuga ati reka nzane undi muntu wegereye Aimable, ariko byibuze ufite taille. Aimable nibyo mu kirere bishobora kumugora, muri duel zo mu kirere Aimable ashaka kudufasha gukasa hasi, akaba umukinnyi udukinira iyo zone. Ariko se mu gihe turimo hagati kuganya duel zo mu kirere, mu gihe imipira twirinda ko ijya muri défense yacu, icyo kintu rero umutoza yakomeje gusa nk'ugishyiraho akadomo. Ari nayo mpamvu rero yakiriyeho umunyakote d'ivoire, amwakiriza yombi, avuga ati twamugerageza. Afite uruzina ruryoshye Afite uruzina cyane. ruryoshye. Ari Ndaza Karamanko, ni ari Karamanko. Karamoko niba ari Karamoko, niba ari Karamoko. Karamoko. Aravuga ati: "Rero icyo kintu cya taille ndacyagikontaho muri médiane, binkundiye." Ku ndeshyo ye. Ku ndeshyo ye. N'imbaraga z'umubiri. Cyane. Taille nk'iriya ya Sekiganda. Taille nk'iriya ya Sekiganda, ko aravuga ati: "Sefu na Aimable bahagararanye mu kibuga, nugera bakinisha ba milieu récupérateur babiri." Ah, Pepe. Reka tunagaruke nanone n'aba batambwe aribo bagiye kuri gatandatu, Desemu Richard. Urumva ikibazo cya taille kuri Rayon Cyari Sport nta mwumva. kiracyari Nta muntu ikibazo. n'umwe, ni metero na 70 na Uri kumva? Nta muntu ufite metero na 80 urimo. Ikibazo cya taille ni ikibazo kikiri ku mutoza kuri iyo kipe ya Rayon Sport, surtout mu gice cya médiane. Na Bedi ushobora kumubara nk'umukinnyi ufite iyo détente, ariko burya umutoza wese Api. taille ayirebaho mu Irakonta, kibuga. surtout nk'abatoza Irakonta. b'Abarabu cyangwa b'Abazungu, taille irakonta cyane. Unakubwira ngo nzajya muri iyo mikino, akareba adversaire Singida, kuri abo bakinnyi nka Bahari Dawuco bongewemo, ukareba abo bakinnyi tubona bajya muri Tanzania, urwego rwabo, icyo kintu yaracyakirwaye. Niyo mpamvu avuga ati: "Mwene data namwakira." Ariko ngo anabigizemo uruhare kugira ngo aze. Ngo aze. Murambwira ati ni umukinnyi w'umutoza. Coach niwe wisabiye kwaza. Ati niyo mpamvu wumva amakuru asa nkaho ari kubura, ni umutoza wayagumanye muri we, niwe uzi ibanga. Ati ngo ni umukinnyi w'umutoza, ngo aramuzi, hari ahantu amuzi. Reka dutumike.